Reka mbasuze kandi bifurize kugira ibihe byiza nanaba ikaze mu nkuru y'urukundo rwa Gavin na Nicole igice 12. Ubwo duherukana ngira ngo murabyibuka neza ko Nicole yaramaze kubura umwana we, ubwo kandi Gavin nawe ari kumuhamagara kumva Nicole telefone ntago ari kuyitaba. Dore impamvu ku ifunguro ryawe rya buri munsi udakwiye kugibura wasawasawa garlic. Sawasawa garlic ni tungurusumu nziza cyane yera iwacu mu Rwanda, ikaba ifite umwihariko wo kurinda indwara nyinshi zitandukanye. By'umwihariko iyi sawasawa garlic irinda amibe igatera apeti, igatuma kandi ugira uruhu rwiza cyane. Sawasawa garlic kandi yongera uburyohe mu ifunguro ryawe rya buri munsi, ikagabanya ibyago kandi byo kurwara kanseri y'ibihaha, lung cancer n'ibindi byinshi. Sawasawa garlic urayisanga mu masupermarket hafi ya yose muri Kigali. Uramutse kandi wifuza kurangura cyangwa ku bindi bisobanuro, waduhamagara cyangwa tukatwandikira kuri 0788 31 5 58. 0788 31 5 58. Sawasawa garlic brought to you by Triple K Plus Family Limited. Ubwo muri ako kanya yahise afata imodoka yerekeza kwa Nicole, maze ageze asanga nta muntu n'umwe uhari. Ubwo kandi hari harangaye, Gavin amaze kubura umuntu n'umwe, yasubiye mu modoka maze aritahira ariko atahangayitse cyane. Ubwo bwarakeye maze tugaruka kuri Sapu nari iwabo. Ubwo umukobwa yarageretse akaguru kandi ari kuri telefone, maze Sapuna uwo bavuganaga ari kumubwira ati nshaka kuza aho ngaho, maze nkabonana n'uwo mukobwa maso ku maso kubera yuko ndifuza kumusekera ababaye. Sawa ndaje. Ubwo ako kanya mama wa Sapuna yahise aza maze ati ugiye he Sapuna? Sapuna ati hari gahunda ngiyemo. Mama Sapuna ati ibintu numvise se nibyo ngo Nicole n'umwana we babuze, kandi misinekereza ko nta wundi muntu wabigizemo uruhare utari wowe. Sapuna ati none se ngibyo ngibyo nge birandeba? Mama we ahita amubwira ati si ubwo rindi uri gusubiza gutyo, ngiye rwose narambiwe iyi mikino yawe wirirwamo utesha umutwe abantu bose ngo ni ukugira ngo ubone Gavin. Sapuna ati ariko ngiye nta kintu nakoze mama, ibyo byose byabaye ejo, kandi umuntu ubiri inyuma ni mama wa Gavin, birumvikana niyaba ari kumfasha kubona umuhungu we ngo mbyange. Ariko ubundi mama bite ko usigaye witwara nk'umuntu wafasha Nicole? Mama Sapuna ati ngiye rwose mama, nurushyuka n'ubusa kuko amaherezo Gavin n'ubundi ntabwo uzamubona. Sapuna turabizi neza se. Mama Sapuna ati ko ukunda kureba amafilime se, ni hehe wigeze ubona abantu bakundana batsindwa banyura mu bibazo byinshi cyane nk'ibyo uri kunyuzamo Gavin na Nicole? Ariko amaherezo ni yayandi n'ubundi uzapfa nabi kandi bo bakomeze bikundanire. Sapuna ati ese gute wambwira gutyo mama? Mama we ati Sapuna nshaka yuko uhagarika rwose bino kubera yuko rwose uriya musore Gavin naguteze kumubona. Sapuna ati buretse ugiye kuyibona mama, ngiye rwose uriya musore nzamubona kandi nivo bahangaha. Mama Sapuna ati sawa ntuzavuye ngo nago nakubwiye, hagatonga ari kunyeneye ko tuza kuganira, ubwo ndaza kukubwira aho uri bunsange. Ubwo tugarutse kuri Gavin yari ari mu modoka yiparitse hafi y'ahantu akorera ari mu bitekerezo byinshi, nyine ubona yuko yabuze icyo akora. Muri ako kanya hari nimero yahise imuhamagara maze ahita yitaba. Ibyo byararangiye kandi ari nako amasaha akomeza gucaho. Tugaruka kuri Sapuna ari mu modoka, hari aho yari ageze maze araparika asohoka mu modoka yinjira mu gipangu kiri aho, arangije ahita anafungura yinjira mu nzu arakomeza aba yinjiye mu cyumba. Aho muri icyo cyumba kandi niho umukobwa wacu Nicole bari bamuzirikiye. Ubwo Sapuna ati mbega ukuntu binshimishe kuko unuzirikiye hano nk'ihene we. Ubwo Sapuna yahise yicara nuko abwira Nicole ati wakoze ikosa rimwe ryo gushaka guhangana nanjye, rero byose ugomba kubyishyura. Nicole aturarushywa n'ubusa n'ubundi Sapuna, kuko ibyo ushaka ntabwo uzigera ubibona. Sapuna ati rega ndumva wifitiye icyizere, wagira ngo ntabwo uzi ko ngiye kukugurisha muri Aziya, umwana wawe nkamugurisha muri Amerika, ubundi nkahita mbatandukanya burundu. Yagasani Nicole ati ariko se ubundi nakugize iki? Basi nkorera icyo ushaka cyose ariko umwana wanjye umureke. Sapuna ati mureka se wibagiye yuko amubyaranye na Gavin, sinamubabarira ahubwo ndamugurisha mbere yawe. Nicole ati Sapuna ibyo wakora byose nakinire guteze kugeraho. Ubwo Sapuna aramuseka ati ariko se mana, niko se muko, aho ngeze ubu ngubu niwe uhangejeje. Ubwo yahise afata telefone arahamagara ati none aha ngaha vayo ndagukeneye. Banguka nshaka yuko uyu mukobwa umukura hano ukajya kumutanga hamwe nakubwiye. Oke nta kibazo umukoresha icyo ushaka ariko sinzongere kumubona na rimwe, ahita kupa. Sapuna amaze kukupa ahita abwira Nicole ati ngaho nsezera, dore ntabwo tuzigera twongera kubonana ukundi.
ahita asohoka. Ubwo NiCOle disi yatangiye kurira maze ati ese koko nk'ubu ngubu nemereye iki GAviN? Ibi ngibi byose ni ukubera we, none n'umwana wanjye kuko agiye kubigenderamo. Mana ndakwinyize rwose nyiza uriya mukobwa. Ubwo Sapu nayinjiye n'amazi mu ntoki maze ati ihangane, uje kugutwara ari hafi. Ese ko mbona warize ukumbuye GAviN se? Ngaba rwose bo mwikoramo kubera yuko agiye kuba uwanjye. NiCOle ati ibyo wakora byose ariko wicara uzi yuko GAviN nta na rimwe rwose azaba uwawe. Sapu ati uvuze ngo? Ubwo yaraje aramwegera maze NiCOle ntiyongera kugira ikintu avuga. Sapu ati niwe ndimo ndabaza wa gakobwa we. Ubwo ese mumenaho y'amazi mu maso maze NiCOle ati kura icyo ushaka ariko ntabwo uzigera ubona icyo ushaka. Ubwo Sapuna yahise amukubita urushyi maze ako kanya Shema ahita yinjira ateruye Arish. Maze Arish ati mama. Nyagasani ubwo Sapuna ati funga umunwa we wa cyana we, ubundi wowe umuzanye hano kugira ute? Kuki utari mu kazi naguhaye? Ubwo Shema ati niba ushaka kwica umwana na nyina bicire hamwe wibatandukanye, ariko na papa w'umwana nawe ntuze kumusiga. Ubwo muri ako kanya GAviN yahise yinjira maze NiCOle akibona GAviN biramurenga aratungurwa cyane ati GAviN. Sapuna ahita asa nk'umuntu utunguye cyane maze ati GAviN urakora iki hano? GAviN ati narinje kwifatanya nawe. Ugahita amucaho maze aragenda azirikura NiCOle wari uziritse. NiCOle ahita amuhobera maze GAviN ati ese Sapuna urakeka koko ibingibi hari ikintu byakumarira? Ugenda ugafata NiCOle na Arish koko ukabazana ahantu nkanga kugira ngo ubababaze ubutekereze yuko byatuma ngukunda? Kandi rwose nawe urabiza ahubwo icyo utaruzi nuko byongereye urwango nakwangaga, kuko rwose ntabwo numva ukuntu umuntu nkawe yakora ibintu nk'ibingi badafite ikibazo. Uwo uratinya kugashimuta abantu nta n'isoni? Erega ntabwo nakwanze kubera yuko narebaga NiCOle, ahubwo ubusanzwe njye simberanye nawe rwose kubera yuko niyo NiCOle yaba adahari sinagukunda. Utazongera rwose no kugerageza kumushyira kure yanjye kubera yuko uzaba unyiteje. Sapuna ati GAviN sinigeze intekereza yuko waba rwose ingegera ku buryo wirukanka inyuma y'uyu mukobwa. GAviN ati nzamwirukanka inyuma kandi sineze rwose guhagarara kubera wowe. Ubwo Sapuna ati wowe niwantungura rwose kubera yuko wabona yaranakuruze, ariko se nawe Shema ugatinyuka ko kukangambanira? Shema ati Sapuna wakoze ikosa rimwe gusa ryo kunkoresha muri ino mikino yawe, ahari rwose uzi yuko nyiri wa wundi, gusa ariko narahindutse kubera yuko wumva yuko wakishima ari uko wangije ibyishimo by'abandi. Reka nkubwize ukuri, utazigira rimwe rwose wumva yuko ngiye Shema nakifatanya nk'umuntu utekereza nkawe rwose. Ubwo Sapuna amaze kubona ko byose bimufubanya ahita yikubita akagenda. Ubwo ka Arish kahita gasanga mama wako nuko NiCOle ati Arish hari umuntu wakubabaje? Akana kati oya mama. Shema ati ntuhangayike, aho Arish yarari yari ameze neza rwose niko, gusa ariko musaza wawe ntago ari umuntu mwiza kubera yuko niwe wamutwaye nuko namufatiye hafi. GAviN ati wakoze cyane rwose Shema, aho ntarindi wahabaye rwose. Shema ati nta kibazo, ahubwo reka ngende ubwo ngubwo mwiyitewe. Arish ati ariko ubundi mama uyu muntu ninde? Ubwo yavugaga Shema. Ubwo NiCOle ahita arebana na GAviN ntihagire umuntu uvuga baraceceka. Arish ati mama kutambwira uriya muntu ninde? GAviN ati Arish yitwa Shema, urabizi yuko nyine atari njye papa wawe wakubyaye, rero Shema niwe papa wawe. Ubwo Arish ahita areba Shema maze ati we ntabwo uri papa wanjye, wasize mamutuma abantu bose bahora bamutuka. Nyagasani ubwo NiCOle ati oya Arish ntabwo papa wawe yansize ahubwo yari yaragiye kuzana amafaranga. Ubwo Arish ati ariko GAviN aracyari papa wanjye? GAviN ati yego. Ubwo Shema wari ugeze imbere ari kugenda ahita avuga ati reka mbe ngiye, ahita agenda. GAviN ati NiCOle nari mpangayitse rwose iyo Shema atambwira yuko aza ahantu uri, ntabwo nzi rwose ukuntu byari kugenda, ariko nizi ariko Sapuna rwose nta kibi yagukoreye. NiCOle ati nta kiyankoreye. GAviN ati mana ishimwe pe, ariko rero njyewe
sinjya numva uriya mukobwa rwose ibintu bari gutekereza. NiCOLE ati abatekereza we Gavi, ngo kubera yuko niwe wabwiye Harris kugonga umwana wanjye, ngo kubera ko nyina banziza yuko dukundana. Gavin ati NiCOLE, umbabarire kubwo ibyo byose bikubaho kubera njyewe. NiCOLE ati nta kibazo Gavi, narabyiyemeje ahubwo nagihindutse. Ubitegure rwose wa munsi wambwiye tuzajya no mu murenge Nyagasani. Gavin aturakomeje se yishimye cyane DC. NiCOLE ati Gavin, uriya sapuna cyeka yuko gukora rwose ibintu nk'ibi ngibi bizatuma tuva ku izima. Rero tugomba kumwereka yuko nta cyaduhagarika. Gavin ati niko shandi yishimye ku buryo utabyumva yo. Bahise bahoberana. Ubwo Arish DC kakana kabonye ukuntu bahoberanye maze karaseka karishima DC. Nuko Gavin ahita gaterura maze afata NiCOLE baragenda, ubona yuko rwose ibintu ari byiza bishimye. DC ubona yuko ari umuryango uberanye. Hagatonga ariko hari ahantu heza hari hatuje. Mama Sopuna yari yicaranye n'umusore mwiza rwose ubona yuko akuze, uwo musore aba yitwa Elvis. Mama Sopuna atangira avuga ati none se ubundi wowe ni iki mu by'ukuri kuko cyagutinije gushaka umugore? Uri umusore mwiza nta kintu ubuze, ngo ari kuri inzu ugira imyaka 30 n'ingahe yose ukiri ingaragu? Elvis ati ngiye rero ibintu by'abakobwa rwose mbona bitavamo. Mbona abakobwa b'iki gihe rwose badashobotse ku buryo kugira ngo nzashake umukobwa w'abandi maze ndakaze mugirire nabi sha nakwigumira gutya pe. Mama Sopuna ati eh, ntago rwose babyoroshye. Ariko rero nkuko nabikubwiye, umukobwa wanjye Sopuna n'umwana mwiza cyane. Yego arakuze kubera yuko nyine buriya imyaka 30 ku mukobwa aba ari myinshi, ariko yavamo umugore mwiza. Elvis ati nkurikije rero ukuntu wambwiye uwo mukobwa rwose numvise ari umukobwa mwiza, ahubwo se ko atarimo kubanguka ngo mubone? Nyagasani umukobwa wari kumugurisha ku biro we. Mama Sopuna ati Elvis rero nubwo nakubwiye ko umukobwa wanjye yitonda, gusa ariko iyo umuzanye wo rwose amagambo menshi agira amahane, rero bisaba yuko umutwara gake gake. Elvis ati oya rega nta kibazo, ibyo ngibyo ntacyo bitwaye. Ubwo muri akanya Sopuna yisaza, ubona yuko afite n'umujinya mwinshi ahita yicara. Mwibuke neza operasiyo yari amaze gukora ariko ikamupfubana. Ubwo Mama Sopuna ahita amubwira ati Sopuna, kuza n'udusuhuze byibuze abasi w'insuzi ariko suza uyu muntu. Sopuna ahita asuza umusore witwa Elvis maze ati nitwa Sopuna. Elvis ubona yuko amwishimiye cyane ati nanjye nitwa Elvis. Sopuna ati ok, ni byiza kukumenya. None se mama, bite n'icyo ushaka kumbwira? Mama Sopuna ati Sopuna, nyine uyu Elvis ureba ni umusore nifuje kubahuza mukaganira, kandi nyine n'umwana mwiza uraza kubikunda. Ndumva nanakwigendera rero, ubwo nyine nimuganire. Mama wamuha pasi we nahita yigendera. Sopuna ubwo yatangiye areba Elvis cyane maze ati tutinyujije hirya no hino ushaka iki wa musore we? Elvis ati nshaka kuzabana nawe. Sopuna araturika agaseka ati ibyo uvuze se ubwo urabizi neza, wowe se unzi gute ku buryo wahisemo kuzabana nanjye? Elvis ati ntago nari nkuzi, gusa ariko hari inama nahuriyemo na mama wawe turaganira, nuko arakumbwira nanyereka amafoto yawe nyine mbonura umukobwa mwiza. Ubwo nyine mpitamo saba yuko yaduhuza, urabona se hari icyo ntwaye? Sopuna ati banza umbwire icyo ukora n'ibyo utunze. Nyagasani ubanze abantu dufite urwara rwo kwishimisha gusa n'abagore tuzabona we. Ibyo tunze? Elvis ati nyine mfite kampani ikora ibijyanye n'imideli. Sopuna ati ndumva ari byiza. None se Elvis, wandebye ubona koko naberwa no kuba mama w'abana bawe? Elvis ati cyane rwose Sopuna, kandi unyemereye ntabwo wazicuza. Sopuna mu mutima arivugisha ati ushobora kuba utazi ko uje mu gihe cyari gikenewe sha. Ibyo wifuza byo rwose ntabwo wabibona, kuko umutima wanjye namaze kuwa Gavin, ahubwo itegure guhindura umukozi wanjye. Sasa Sopuna agiye guhindura uyu musore umukozi we, gute reka dukurikire. Yahise amubwira ati Elvis, ngiye rero rwose ibintu by'inkundo narabizinutswe. Elvis ati byagenze gute se? Sopuna ati sinzi niba rwose mama yabikubwiye.
gusa nyine hari umusore twakundanaga witwa GAviN. Nuko nyine haza kuza undi mukobwa aramuntwara birambabaza. Gusa ariko niyemeje yuko nanjye ntazigera ntuma babana. Rero rwose nta kintu navugana nawe. Ntarihorera kubwiye mpamvu maze kukubwira. Elvis ati mbese nyine ushaka kumwihorera ko yagutwaye umukunzi. Sapuna ati yego. Elvis ati naga ariko numva impamvu wakora ibintu nk'ibyo ngibyo. Kiretse niba wenda ukimukunda. Sapuna ati oya nago umukunda. Gusa ariko nshaka kubabaza uwo mukobwa nk'uko nanjye yambabaje. Elvis ati birumvikana none se Sapuna. Waba waragerageje kugira icyo umukorera. Sapuna ati ntacyo nakoze ngo mbatandukanye. Ngo buri wese mbona babaye gusa ariko byaranze. Elvis ati birumvikana bashobora kuba bakundana cyane. Umukobwa ati ibyo ngibyo rero byabinera stress ngumva ngiye gusara. Ati noneho iyaba waruzi uwo mukobwa bandutishije ukuntu ameze. Ni umuturage mubi wa wundi w'umutindi wabyariye iwabo wa wundi nyine ibibi byose bibaho byahuriyeho. Elvis ati uko biri kose nyine afite icyo akurusha kuko nyine niba uwo GAviN yarakoretse agakunda uwo mukobwa. Nuko byanze bikunze nyine hari ikintu yamubonyemo atakubonyemo. Ubwo Sapuna tarakara ati asi kigariwe. Ubwo suvuze iki? Elvis ati nyine mbabarire niba wenda bikubabaje. Gusa ariko rimwe na rimwe rwose ni ngombwa kuvuga ukuri. Sapuna ati wihanganire njyewe nawe. Nago byavamo kubera yuko nta wundi muntu rwose nkeneye mu buzima bwanjye. Ntari nabanza kubabaza uwo mukobwa nk'uko nanjye yambabaje. Elvis ati ndumva rwose bitoroshye ariko se nagufasha byibura basi. Sapuna ati oya ntacyo wamfasha. Nacyo rwose ndaza kubyikorera. Umusore ati okay. Nagufasha rwose nta kibazo kubera yuko urumva. Niba nkeneye yuko tubana njye nawe kandi nyine ukaba ushaka kubanza kubabaza uwo ngo wakubabaje bivuze ko ndamutse nkufashije byakwihuta. Ahubwo wowe mbwira icyo nagufasha. Sapuna ati byo kumfasha birahari. Ahubwo wowe uriteguye. Elvis ati cyane rwose niteguye. Sapuna yamubwiye ibyo azamufasha. Unabona ko rwose uyu musore Elvis abirimo neza anafite courage. Ubona ko nta kabuza rwose azamufasha. Tugarutse ku wundi munsi rero. Shema aba ari kumwe na Harris maze Shema ati Harry. Buriya nuko njye rero ngira umutima ubabarira. Gusa ariko sinakabaye kuba ndimo ndavugana nawe. Harris ati mani Sapuna yarankoresheje noneho. Icyambabaje ni ukuntu n'amafaranga yanjye atayampaye. Uriya mukobwa yaramimukiye ku buryo rwose nibajije niba narakoze ibyo yambwiye neza. Shema ati aha nyine nakundi. Ubwo rindira NiCole aze nawe nyine umusaba imbabazi. Gusa ariko ibintu wakoze utazabyongera na gato. Kwiteranya n'abantu batatu koko kubera amafaranga. Nizere ko na GAviN kandi uzamusaba imbabazi. Harris ati man. Sinzi ko GAviN we rwose namujya imbere n'amagambo yose namubwiye. Noneho ukuntu uriya musore yanyizeraga se man. Ariko ubundi ubu koko nashakaga iki? Shema ati wikicuza byarabaye Imana ahubwo wowe nyine ukora uko ushoboye kose uzongera umwizerwa kuri we. Ubwo muri ako kanya NiCole araza maze akibona Harris ahita ahagarara. Nuko ati Shema wampamagariye iki? Shema ati kuhagaze se icara hano nyine nta kibazo. NiCole arakomeza akaza akahita yicara maze ati mbwira vuba nigendere. Shema ati nyine Harry. Shema ati nyine Harris yifuzaga kuba yagusaba imbabazi. NiCole ati yakoze iki se? Shema ati niko ndakwinyize rwose. Tuza ureke kurakara utega amatwi Harris. Nanjye reka ngende hari gahunda mfite rwose ubwo turaza gusubira. Shema ahita agenda. Ubwo NiCole ati mbwira vuba hari. Harris ati nyine niko. Ndabizi narakubabaje kubera rwose ukuntu nagonze umwana wawe. Ariko mbabare rwose narahubutse. NiCole ati urahubuka kugeza ubwo ngo umwana wanjye. Noneho igitangaje wakoze ni uburyo akoresheje imodoka ya GAviN kugira ngo umukunde rwose munyemeze ko ariwe ubiri inyuma. Mwashakaga yuko mbora umwana wanjye nkabora na GAviN icyarimwe. Byibuza se wungutse iki? Harris ati cyahehe. Sapuna yari yanyemereye kunyishyura 500,000. Arangije 200,000 arambwira ngo ndazayamara uko nyine ngo nabirangije. Ubwo igitangaje ni ukuntu Sapuna atana yamaye sha narababaye. Ubwo nibajije ikintu cyatumye mpemuka ndakibura.
gusa ariko mbabarire n'ukuri kandi musabye imbazi mbikwiye ku mutima. Ubwo NiCOLE ati ntago rwose nakanga kukubabarira, gusa ariko nyine nawe ugomba kuzakora ikintu rwose kimeze nk'ikimenyetso kinyereka yuko wahindutse. Ubwo Harris ati nta kibazo rwose kandi mbabarire rwose umfashe, uzansabira imbabazi GAviN kubera yuko we sinzi yuko namuhinguka imbere. NiCOLE ati nta kibazo, ahubwo rero reka ngende kubera yuko yananshakaga, ubwo ndaza kukubwira uko yansubije. Amasaha yakomeje kwicuma maze tugaruka kuri Saporo ubwo yaragenjira muri ofisi ya GAviN atarimo. Nuko maze umukobwa arangije aricara atangira kuvugira kuri telefoni. Sapuna kuri telefoni ati nyine ngiye gukora kwa kundi wambwiye, ubwo ndaza kukubwira. Ndabona ataraza ariko nta kibazo ndamutegereza, sawa turi kumwe. Ubwo umukobwa agumye ageretse akaguru ku kandi, maze muri ako kanya GAviN akahita yinjira. Ubwo yinjira kandi atari wenyine kuko yinjiranye na NiCOLE, maze akibona Sapuna amwicariye muri ofisi ati Sapuna urakora iki hano, ninde wakwinjijemo hano? Sapuna ati niyinjije, ahubwo se si mwakwicara buriya? Ndabona munasa neza abandi bana maye se. GAviN ati Sapuna uragenzwa n'iki hano? Sapuna mwibuke neza ko hari ikintu kiri kumugenza. Ehise abwira GAviN ati ariko se kuri kumvugisha nabi, ndabizi rwose muracyandakariye kubera nyine byabaye, ariko munyihanganire. Erega hari igihe umuntu akora ikintu atatekereje, gusa ariko mbasabye imbabazi ku byabaye, yaba kuba narabagongeye umwana na biriya byose nyine byabaye, mumbabarire kubera yuko natekereje nsanga nyine bitakomeza gutya gusa, cyane ko nabonye undi mukunzi, rero nifuje kubasaba imbabazi. Nyagasani GAviN ati ni byiza niba uri kuvugisha ukuri. Ubwo Sapuna ati ntago nabeshya GAviN, niruhirije ubusa igihe kinini, rero nyine nagombaga kurekera nkakira ko nyine ukunda NiCOLE. GAviN ati n'ubundi regari waribeshye, gusa ariko ni byiza ubwo nyine witekerejeho, kandi nizere ko nyine uwo muntu wundi ari siriye agufiteho gahunda. Sapuna ati cyane rwose. GAviN ati okay, telefone yita iso. Namaze ati babe unyihanganiye gato, ahita asohoka. Ubwo GAviN akimara gusohoka agiye kuvugira kuri telefone, Sapuna araturika agaseka ati ubwo se karandeba iki katavuga kano kantu, niko wakanwe kutavuga? Aba ari kubwira NiCOLE. NiCOLE disi ubwo ahita yicarira ntiyavuga. Sapuna ahita amubwira ati GAviN ubu ngubu agiye kunyizera abone ko nabaye umwana mwiza, uzaba ureba ibizakubaho NiCOLE, umva nkubwire sha naguhagurukiye, kandi sindi njyenyine noneho kubera yuko turi ikipe n'abasimbura, ahubwo nibuze ubwenge wakwitegura ukava mu buzima bwa GAviN. Ubwo NiCOLE ati nibyo gusa se nta kintu nifuza kuba wambwira, wenda kirenze kuri ibyo ngibyo. Sapuna ati ikindi nyine nuko nifuza kukubwira yuko ubu ngubu aribwo ngitangira, kubera yuko ibyabaye byose byari imyitozo nari ndimo ndishyushya, ubusasa rero nibwo watangira kumbona. NiCOLE ati hey, niba ari ibyo gusa nta kibazo rwose kandi nabyumvise. Sapuna atari ku wundi wigize ibiki, ibintu byose bya GAviN kabigize ibyako, wagira ngo uri umugore we, ubundi wibonye magaki wakanuwe. Nyagasani NiCOLE ati nibonyemo icyo batakubonyemo. Sapuna ati cunga umunwa wese nyine tudaserera NiCOLE. NiCOLE ati rega nagiye mfite cyo kugutakazaho wa mukobwa we. Sapuna ati erega reba ukuntu uba wiryagagwe wigize umuntu urenze, wagira ngo bagiye yuko kwa so na nyoko ari abatindi muvuka mu butindi, n'iwanyu mu gisekuru cyanyu bari abatindi. Ubundi ubwo ngubwo ubona uri umuntu wowe, ntuzi gushyiraho imisatsi, ntuzi kwambara neza, warangiza ukazo wiryagaguye aho ngaho. NiCOLE ati ko nabizi se, ukaba waranyiganye ngo urebe yuko wamera nkanjye, byagufashije iki? Sapuna ati njyewe se nanapfa ariko rwose ngiye sinse nawe. NiCOLE ati nabyibonye rero kubera yuko n'ubundi wamaze gusaza. Sapuna ati umva muko utansuzugura. NiCOLE ati ntushaje se nyine, uri umukecuru di. Sapuna ubwo yararakaye ahitamo kubita urushyi rwiza rwiza aramubwira ati umukecuru ni nyoko wa gakobwa we, n'ikindi gihe kandi
ntuzigire wongera kumenyera wa muturage we nyagasani. Bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo ugusuriye n'umusurira kwita ikiburaki. NiCOLE ubwo nawe atazuyaje yahisemo kubita urundi rushyi rwiza rwiza, maze GAviN barabinjiranye ati NiCOLE ukoze ibiki? Sapuna ati GAviN ndebera nawe n'ukuri pe NiCOLE nkubise urushyi nta n'ikintu mugize. GAviN ati NiCOLE n'ukubera iki? NiCOLE ati mbabarira GAviN, ubu ngubu urabona koko nifashe nkamukubita nta kintu nkoze. Sapuna ati none se nk'ukoze iki? Ese kuba navuga yuko nisubiyeho nazongera kubabangamira ni ikosa? Ubwo Sapuna ahita asohoka. GAviN ati NiCOLE ibintu ukoze ntago ari byo. NiCOLE ati ese nambwira ngo ntago ari byo utazi n'icyo dupfuye? Ubwo nawe rero arakubeshya uremera ngo ntago azongera kutubangamira? GAviN ati ntago yari ari kubeshya ariko kuko Sapuna najya avuga rwose ikintu arimo arakina. Rero buriya yabitekerejeho yumva nyine yakoze ibibi byinshi ahitamo nyine guhinduka, kandi ni byiza rwose ngiye birananshimishije ko yahindutse. NiCOLE ati yabeshyaga kuko umaze kugenda arahinduka, maze araseka arambwira ati arimo kubikora kugira ngo mwizere ubone yuko nta kibi yakora. GAviN ati oya NiCOLE wivuga gutyo, byizere Sapuna buriya yahindutse. NiCOLE ati ese ko numva umwizeye kuruta uko nyizeye? GAviN ati oya basi ibyo tubireke, ahubwo nyine nagira ngo mubwire yuko byakunze nagihindutse tugomba kujya mu murenge. NiCOLE ati nta kibazo, ubwo nyine ndabibwira mu rugo nubwo mbizi ko batarabyemera. GAviN ati agatonga ariko nshaka yuko uza kuba mu nzu yanjye. NiCOLE ati kubera iki se tukabana? GAviN ati nubishaka nyine tuzabana, nutabishaka nabyo nta kibazo, nzaguma nyine kuba mu rugo ariko nyine uze ube mu nzu yanjye. NiCOLE ati oke nta kibazo. Iminsi yaciyeho NiCOLE ariko kajya kuba mu nzu ya GAviN ari nako kandi bitegura kujya gusezerana. Ubwo umunsi umwe Sapuna ari mu rugo ari kumwe na mama we, mama we aramubwira ati Sapuna bite kutambwiye ibyawe na Elvis wa musore? Sapuna ati reka ntukambwira ariko abasore b'ingegera mama. Mama Sapuna ati ngo iki? Sapuna ati uko kurareba ukabona uriya musore kuko ngiye namwemera, cyakohoze nubona undi umeze nka GAviN uzamuzane, ariko apana kujya kunoragurira ibipfuye amaso byose ngo unzanire. Mama Sapuna ati ariko ubundi ninde wakuroze wa mukobwa we? Sapuna ati nawe mama erega wowe ikibazo cyawe ntabwo ujya wumva umuntu, njye nta munsi n'umwe nakubwira yuko ngiye nikundira GAviN ariko wagira ngo nawe ntabwo wumva. Mama ati Sapuna ni njye urimo kubwira gutyo, uzi ko maze kugira agasuzuguro Sapuna. Sasa aho bigize niba udashoboye kwemera uriya musore umvire no mu rugo. Nyagasani Sapuna ati ngo iki? Mama we ati urumva se ndimo ndakina? Yahise yinjira mu nzu amusigaho. Sapuna ati yego kumana ndabona yarakaye, ariko ni yahandi ntabwo njye nareka GAviN rwose ngiye ngo nemere uriya muhungu ngo nerivisi agatipe ka feke gusa kambara nk'aba Yehova. Reka mama Sapuna mu kwinjira mu nzu yari kugenda yapakira utwenda twose twa Sapuna, maze adusohokana n'umujinya mwinshi ahita amujugunyira. Aramubwira ati Sapuna genda umvire mu rugo uzagwa ahandi, narambiwe amagambo y'abavuga yuko wagumiwe. Mu by'ukuri nagushakiye GAviN umusore mwiza, ariko kubera ubucucu bwawe birangiye rwose NiCOLE mugutwaye ureba. Nari nagushakiye n'undi none ngo ntiwamwemera, ariko ubundi aho niwibeshye yuko uri umukobwa mwiza. Byanashoboka wenda ko uri mwiza ariko urashaje, rero nta mukecuru nkeneye mu nzu yanjye. Fata utwawe twose ugende, ntuzangarukire mu nzu utarashyira ubwenge ku gihe gasa. Ubwo Sapuna ati ariko si mama kuko urakomeje. Mama Sapuna mu kumwereka yuko akomeje yahise anafunga urugi umukobwa asigara hanze n'ubwenda bwe rwose bunyanyagiye mu mbuga. Aramubwira ati narambiwe rwose gufata igihe ku mukobwa nkawe. Mama ahita amubwira ati va nkubwire Sapuna, ndambiye guta igihe ku mukobwa nkawe rwose ukuriye ubusa, kuko ntabwo numva ukuntu waba uri umwana wo kurwanira abagabo, genda singukeneye. Ubwo Sapuna yabonye ko mama we rwose akomeje maze aragenda. Ubwo yaragiye kwa GAviN wabo nuko aguma ku muhanda ahamagara Sangwa araza,
sangwa ati se bite ko wagumye hano byagenze gute yuza mu rugo sapura ati reka reka papa wawe atandeba nabi sangwa ati umura nagahari sapuna ati none se Gavin warahari sangwa ati Gavin nago ahiruka mu rugo asigaye abana na Nicole mu nzu ye yagasini sapuna eisagwa mukana ati barabana mu nzu imwe sangwa ati cyane ubwo umukobwa sapuna ati uya sangwa wimbeshye kubera yuko none we rwose natera ngwara umutima sangwa tuziko nta makuru ufite ubu ngubu nange nabigize y'inshuti ndabasura ahubwo witegure kubera yuko mu minsi mike yabarajya no gusezerana sapuna ati ngo basezerana kiretse biramutse bibaye napfuye gusa ariko nge ntago nakwemera yuko biba sangwa ati none siri gupanga iki sapuna sapuna ati sha nyine namaze kumenya ko iyo uvuze ibintu utarabikora bipfa rero rwose reka mbyiwerere gusa uzaba ubireba ahubwo reka nze mpamagare umukozi wanjye muhakazi sangwa ati none se wambwiye ibyo ushaka gukora sapuna ati we gusa tegereza uraza kumva inkuru ikugezeho ahubwo reka ngendesha nyagasani yimanya makuru ubwo sapuna yagiye mu modoka maze ubwo Elvis wa musore yari yicaye ahantu asa nk'umuntu utegereje maze akukanya sapuna ahita amugeraho sapuna amubwira ati Elvis nize ariko ntagutindiye Elvis ati we nta kibazo ahubwo se umeze ute sapuna ati umeze neza nyine gusa maze kumenya ko Gavin nyine ngo abana n'ikore mu nzu imwe ubwo nyine icyo usabwa ni ukuzajyayo Elvis ati ubwo se nzagenda ameze gute sapuna ati wowe nyine uzashaka icyo ubeshya ku buryo nyine uzabona uko ufatisha nyine uriya mukobwa Nicole kandi rwose umbabare uzabikore neza hahandi Gavin azabona yuko yayobye akanyifuza atakimbonye Elvis ati ok ibyo nta kibazo nzabikora neza ariko nshaka yuko ngiye nawe rwose tubana kandi vuba sapuna ati nanjye rwose ndabishaka ariko nyine banze ukora ibyo ngibyo hanyuma ibindi tuzatangira kubitegura vuba Elvis ati woke noneho rero reka mbe ngiye mfite akazi keshi ubwo na ejo nyine ninjya kugenda nzakubwira umusore aragenda ubwo sapuna asigara yivugisha umutima ati ni ukubona abantu bagenda ariko nta bwenge bagira disi nkuriya ko kuko ambabaje kandi nari nyine ubwo muri ako kanya mico musaza wa Nicole ahitaza maze imico ati sapuna ko nakubuze se sapuna ati hey, Niko ugeze hano gute sahubwo urandere ukuntu usa nabi di wagira ngo wiriwe uterura imicanga ireba ariko maze urebe n'abantu bose bari hano maze umbwire ko hari aho muhuriye ubwo mico ati naga ariko nge naje hano guterana amagambo nawe nshaka kunyishyura amafaranga yanjye wanyemereye urabyibuka neza ubwo nibaga umwana wa mushiki wanjye wanyemereye amafaranga niyo narinje kureba sapuna ati ko wabikoze se ubu ngubu bikwiye ko bari kumwe urumva agiye mfite amafaranga yo kuguha kubera akantu k'ubugo rya kariya wakoze ni kanacemo uzikushira isoni ubwo mico ati uranyishyura se cyangwa nagunyishyura sapuna ati mwishyura se wakoze iki ndakwiyamye ahita agenda ubwo mico ate uri gukina n'utazi sister garakiye kundi munsi tugaruka kuri Gavin ari kumwe na Nicole mu nzu basigaye babanamo ako kanya Elvis wa musore watumwe na sapuna yaraje akiye cyane rwose ubona yuko ameze neza nuko arakomanga ubwo Gavin aramufungura ari kubona yuko atamuzi Elvis ati yo nashakaga Nicole Gavin ati uramushakira iki se ko mbona ntakuzi Nicole ahitaza ati ninde nguri kunshaka Elvis ati ah ni nge Nicole nyine narinje kugusura Nyagasani Nicole ati ko mbona nakuzi surindi Elvis ati nago nyibuka ariko ngenda kwibwira nta kibazo Gavin ati ok injira yarinjiye maze baricara nuko Gavin ati ngo twibwire neza rero nago tukuzi Elvis ati nge nitwa Elvis ariko nago Nicole nyine yanyibuka kuko twariganye kera nuko ayiterekera kwiga gusa nyine njyewe namwibukaga niyo mpamvu nyine nanabaririje ahantu asigaye aba niko kwisanga ahangaha ahubwo se niko uracyankunda
nyagasani NiCOle itarebana na GAviN. Nuko NiCOle ati byose kandi ni ibiki? Elvis ati sinzi niba uyu musore mukundana gusa ariko wakabaye ko waramubwiye ko ari undi muntu nyine mwakundanaga gusa ariko sinumva ukuntu waba waranyibagiwe. NiCOle yaguye mu kantu ariko sinone ibi ni ibiki? Ariko ubundi urifuza iki wa musore we? Wafuze ikintu kiri kukugenza ukavanga ukagenda. GAviN ati NiCOle menya ariko hari arakubwira nahari nikame nsotse nta kibazo. NiCOle ati ugenda sujya he gumanga? GAviN ati oya nta kibazo ndaje ahita agenda. Ubwo Elvis mu mutima arivugisha ati aha soka nyine nanjye nibyo nashakaga. Nyagasani ubwo NiCOle ati bite byawe uragenzwa n'iki? Elvis ati bakunumyeho. NiCOle ati inde? Umusore ati umuntu wababaje ukamutwarira umukunzi niwe wakunumyeho. NiCOle ati njye NiCOle ubwo si uwo nindi? Elvis ati none se wowe na GAviN mwahoze mukundana kuva na mbere? NiCOle ati cyane rwose. Elvis ati hanyuma si Sapuna? NiCOle ati Sapuna rero ntago yakundanaga na GAviN ahubwo ni wabo babahuje gusa ariko GAviN we ntago byari bimurimo. Ubwo yaramubwiye amubwira inkuru yose ko byagenze maze Elvis ati none se ko Sapuna numva abeshya cyane uziko ibyo ngibyo mbwiye atari ko yambwiye njyewe. Ubwo Elvis akukanya atayakira message maze ubwo kandi GAviN ahantu yari yicaye hanze mu kajaride. Sapuna yahise aza yihuta cyane ubona yuko yahagiye. Sapuna ati GAviN hari umuntu wageze hano? GAviN ati yego kubera iki se? Sapuna ati yitwa n'uwo muntu? GAviN ati ngo niba ari Elvis simbizi nabyo nitayeho. Ubwo Sapuna arimo kuhagira cyane turune se GAviN uwo muntu ari mu nzu na NiCOle wenyine none uricaye uratuje? Uriya muhungu aziranye na NiCOle basanzwe bahura mu ibanga. Nyagasani GAviN ati Sapuna mbabarira rwose wambwiye ko wabaye umuntu mwiza rero rwose wiza nayo magambo yawe. Ubwo Sapuna ati kandi uzi yuko ndi kukubeshya NiCOle aguca inyuma kuri uriya muhungu niyo wagiye mu kazi aramuzana bakirirwa na hano. Nyagasani ngo GAviN ati ibyo se nabyemezwa n'iki? Ubwo Sapuna ati nyine reka tugende mu nzu nitudasanga bibereye mu byabo ntuzongere kunyizera habe na rimwe. GAviN ati wiki ko numva se misengera ubwoba Sapuna kuko surabizi neza basanzwe baziranye. Sapuna ati kandi nyine nakubwiye yuko usohoka ujya mu kazi uriya musore nawe yinjira maze bakirirwana. Ubwo GAviN ati ibaza ariko tsatsa ibyo binari byo oya rwose Sapuna NiCOle ngenda mwizera. Sapuna atari ko si wamba bari ukinjira mu nzu ho gato? GAviN atari ko wambuga ni kandiye. Ubwo nta kindi kintu GAviN yakoze yinjiye mu nzu maze ubwo umusore arangije asanga uratekereza GAviN yari asanze ibyo Sapuna ari kuvuga ari ukuri se cyangwa yasanze atari ukuri? Andika igitekerezo cyawe muri comment utubwire ukuntu wumvise 12. Reka duhurire muri comment duhane ibitekerezo ari nako kandi ngusaba gukanda kuri buto ya subscribe niba warugambiriye kuri YouTube channel ya Alpha Sam ngira ngo murabizi yuko mbakunda cyane. Reka duze muri 13. My name is Alpha Sam and make sure subscribe. I love you all guys.